ntago byemewe ko umuntu akorera hija undi muntu atari yakora hija we ku giti cye umuntu wakwitaba imana ari mu bikorwa bya hija akaba arimo gukora hija yageramo hagati hija itari yarangira akitaba imana uyu nguyu ntabwo bamwuzuriza cyangwa bamukorera ibikorwa yarasigaje gukora umugambi we wa hija aba yawinjiyemo bamushyingura gutyo kuko banamushyingura mu myambaro ye aba yambaye ihram kandi uyu nguyu hadithi y'intumwa y'Imana itubwira yuko azazoka ku munsi w'imperuka ari mulabbiyan arimo kuvuga labbayka allahumma labbayk labbayka la sharika laka labbayk ان الحمد والنعمه لك والملك لا شريك لك هجرero arimo na tawfiqi min Allah rimwe na rimwe yagiye dukeka ko ari ubushobozi bwinshi cyangwa iki ariko hari abantu benshi bafite ubushobozi kandi barangiza ubuzima bwabo batagize gute batagiye imaka kwibyiza mu rugo rwawe gira TV iwawe wishyura make make uhereye ku 11,500 ku kwezi gusa ku bindi bisobanuro wahamagara 079 15 91 441 na 078 68 54 58 cyangwa ugasura urubuga wa eshatu akadomo ahupapeyi akadomo rwa ukaba wanadusura ku biro byacu biri muri Centenary House igorofa rya kabiri الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد الشمع كان دي حسين جزء الله سبحانه وتعالى أمرنا مجشة بساكار قصوز رجل من أبها النوزين هم يأتي محمد صلى الله عليه وسلم ونبينا بسانجر الجنوبي nabakurikiye inzira yigororotse n'abazakomeza kugera ikirenge mu cyabo kugeza ku munsi wa nyuma bavandimwe duteraniye hano assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh turacyaganira muri wa mwanya twunguranaho ibitekerezo tunibukiranya kuri dini yacu mu bimwe bidufitiye akamaro twaganiraga ku isomo rya hija twarebeye hamwe hija n'umwanya ifite mu mategeko y'idini ya isilamu turebera hamwe ninde ufite ubushobozi bwo kuba yakora hija turebera hamwe ibyiza bya hija ndetse n'ibihembo bya hija hija by'umwihariko muri hadithi nyinshi z'intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni kimwe mu bikorwa byagaragarijwe ibihembo byabyo hari ukuba umuntu azababarirwa ibyaha byose yakoze kuva kivuka kugera ku munsi yasojeho igikorwa cya hija akagaruka ameze nk'umwana muto w'ikivuka ari no kuba hija ari impamvu yo kubona ijoro ry'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala hija ku mugore udafite mahram yishtaratu li wujubi al-hajj ala al-mar'a wujudu mahram laha min az-zawj
أو من يحرم عليه نكاحها أبدا كأب أو أخ أو ابن أو نحوهم كمغوري نتيجة كوكو أغنبا كجا كوكورا هجا أري كمين محرم هنوما محرم أهنغاها إمام في إنجرا مري هجا نوكو هجا نورجين urugendo bitegetswe ko umuntu w'umugore ugiye ku rugendo dore bumusabe kugenda karara agomba kuba afite mahram ingendo zose muri rusange muri zengendo rero harimo na hija hija nayo kugera mu mugore yo kwikora agomba kuba afite mahram agomba kuba ari kumwe n'umugabo we cyangwa n'undi muntu wari we wese uziririjwe kuba yamushaka burundo kuko ari umuntu uziririjwe kugushaka mu gihe runaka hava impamvu akaba yakwemererwa kugushaka ariko hari umuntu ubuziririjwe kugushaka burundu ku buryo ngo ataba yagushaka angaha harimo nka se cyangwa se musaza we ariko mwese n'umuhungu we ndetse n'abandi bari muri uwo murongo w'abantu batakwemererwa kuba bamushaka burundu angaha mahramu atabonetse ntabwo itegeko ryaba rikire buriya mugore gukora hija ntabwo byabikira itegeko kuri we ariko no mugore akoze hija adafite mahram akagenda akajimaka agakora hija adafite mahram hija ye iremerwa ariko abona icyaha fayya athama kubera ko aba yakoze urugendo nta mahram afite kimwe nk'izindi ngendo zindi muri rusange umuntu yakora ari cyo umuntu ashobora kwibaza ati ese ni gute umuntu yagenda muri ibada nta kintu kibi ari bukore naki izo zose ni nk'impamvu n'ubundi abantu bakora ingendo bagaragaza nagiye njya mu rugendo nashyikiye kuri hoteli cyangwa nashyikiye ku muntu muri famiye nta kibi nakoze nta muntu nahuye nawe nyine birashoboka ko ushobora kugenda ukaba n'ibyo byose bikekwa nta na kimwe wakoze ariko icy'ingenzi kigambiriwe ni uko warengereye iryo tegeko ry'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala kubera ko wagiye mu rugendo nta mahram ufite ubwabyo birahagije hari uko wagiye mu rugendo nta mahram ufite ibyo urabihanirwa hari no kuba wagira n'icyo wakora nacyo uragihanirwa ku ruhande rwacyo icy'ingenzi zo kuvuga ngo kuva nagiye ntihagire igikorwa runaka nkora biravanaho cya kindi kirebana n'uko mahram yaba ari itegeko kuri we la yajuzu lil mar'a an tusafir للحج أو غيره إلا وما محرم سواء كانت شابة أو عجوزة أقول بجيزة نقول بزيمي ويكم مقول يكو يا جيندا مرو جيندو يا ورور قواهيجا چانبا سيزيندي جيندو زيندي زي سانسك أتاري كمين محرم يا وچيرو مكوبغا متويا چانبا سيا وريو مبزي يكوزي سواء كان معها النساء أم لا نيو يا ويجاني n'itsinda ry'abagore benshi cyangwa se batajyanye bashobora kuvuga ati wenda twagiye turi abagore 20 bisobanuye ko kuba twari abagore benshi ntacyo bitwaye ibyo ntabwo bivana itegeko ry'uko agomba kuba afite mahram wa sawan kana asafar tawila am qasira liumum qawlihi sallallahu alayhi wa sallam la tusafir almar'a illa ma'a dhi mahram حديث متفق عليه urugendo rwaba ari rurerure cyane ruzamara n'igihe yewe rwaba atari n'urugendo rurerure cyane dushingiye kuri iyi mvugo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam iravuga ngo la tusafir almar'a umugore ntazigere akora urugendo illa ma'a dhi mahram keretse kuri wawe uzaba afite mahram hukm alhajj an ghayri kubijyanye no kuba umuntu yakora hija ariko akayikorera undi muntu wundi aho umuntu wibaza ati se birashoboka ko umuntu yakorera undi muntu hija ese kugira ngo mukorere hija byasaba iki umuntu wakora hija ashaka kuyikorera undi muntu wundi utari we birashoboka ko yaba ari umuntu ukuze utakibasha kuba yajya gukora hija ngo bishoboke cyangwa se umuntu urwaye marad la yurja buruhu afite uburwayi buhoraho budateganywa gukira awanil mayit cyangwa se undi muntu witabye imana
uyu nguyu afata umugambi kuri miqati yose yashaka sinangombwa ko uyu muntu aturuka mu gihugu wagiye gukorera hija yararimo ashobora kuba yaturuka n'ahandi ariko nanone la yahujju almuslimu an ghayrihi qabla an yahujju an nafsihi ntabwo byemewe ko umuntu akorera hija undi muntu atari yakora hija we ku giti cye ni ukuvuga ngo kugira ngo umuntu yemererwe gukorera undi muntu hija nuko agomba kuba nawe yarikoreye hija ku giti cye wala yalzam an muakkil al imsak an al mahdhurat al ihram waqt al nasq nanogo bisaba wa wundi bagiye gukorera hija yuko yaguma mu yakwinjira nawe mu migenzo ndetse no kwirinda ibyo umuntu wagiye gukora hija bayirinze kubera ko we ntago aba yagiyeyo ahubwo aba yasigariweho aba yagiye guhagararirwa n'undi muntu nanogo bisaba ko umuntu ugiye gukorera hija mugomba kuba mufitanye isano singomba kuba mufitanye n'isano birashoboka ko umuntu yaba afite ubushobozi nuko twabivuze afite ubushobozi bwo gukora hija ariko akaba adafite ubushobozi bw'umubiri kubera ko arwaye ashaje se adafite imbaraga zo gukora urugendo akaba yanakwishyura n'umuntu uzajya kumukorera hija akamwishyura akamuha igihembo kugira ngo ajye kumukorera hija kuko hija irakureba iyo ufite amafaranga n'ubushobozi kabone niyo nta mbaraga waba ufite icyo gihe watuma umuntu kujya kuyigukorera ariko ntabwo bisaba ko uwo muntu agomba kuba ari umuntu mufitanye isano byanze bikunze mufitanye isano ni byiza ariko niyo mpamvu utanafitanye n'isano icy'ingenzi ni uko ajya kugukorera hija sinangombwa ko aturuka ahantu wari uri cyangwa se waturutse ushobora kubwira umuntu uri Maka ukamubwira uti uyu mwaka ujya kunkorera hija cyangwa ukore hija y'umubyeyi wanjye witabye Imana singombwa ngo ahagurukire aha ngaha mu Rwanda muri hadithi yakiriwe na Ibn Abbas radiyallahu anhuma an nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam annahu laqiya رقي رقبة بروحاء فقال من القوم قالوا المسلمون فقالوا من أنت قال رسول الله فرفعت إليه المرأة صبيان فقالت أن هذا حج قال نعم ولك أجر أخرجه مسلم إن إيمان محمد صلى الله عليه وسلم يهوي نبعنه وفد يبعنه بارباجي باجي قكرة umutamagiro mutagatifu bahura bari ku rugendo intumwa y'Imana irababaza iti manil qawm bari abantu ni bantu ki baravuga bati bari abantu ni abayisilamu ya rasulullah baranje baramubaza bati man anta babaza intumwa y'Imana intumwa y'Imana irabwira iti rasulullah nge ndi intumwa y'Imana umugore ahita afata umwana mutoya amwereka intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam aramubaza ati ya rasulullah uyu nguyu nawe yakora hija intumwa y'Imana iramusubiza iti nama yayikora kandi ukabibonera igihembo abwira nyina wa wa mwana yasiho biremewe yuko umuntu ashobora kuba umuntu udafite imbaraga cyangwa se udashoboye kuba yakora urugendo yakorerwa hija cyangwa se umra niyo yabihembera umuntu niyo umuntu yajya gukora hija cyangwa se umra biujra ku gihembo yaba yahawe wabiduniha cyangwa se nta gihembo yahawe byose biremewe ushobora gutuma umuntu ngugendo nkorere hija ukaba wanamuhemba cyangwa se ntibe wamuhemba man mata wa huwa haj fala yuqda anhu ma baqiya min amali alhajj liannahu yub'ath yawm alqiyama murabbiyan wa man mata wa huwa la yusalli abadan فلا يحج فلا يجوز أن يحج أو يتصدق عنه لأنه مرتد ومن هو كتب ما نأرم بكرغ بزاهج أكوا أرم بكرة هجا يجرم هجتي هجتري يا رانجرا أكتب ما ويونغو ينابغو bamwuzuriza cyangwa bamukorera ibikorwa yarasigaje gukora umugambi we wa hija aba yawinjiyemo bamushyingura gutyo kuko banamushyingura mu myambaro ye aba yambaye ihram kandi uyu nguyu hadithi ntumwa y'Imana itubwira yuko azazoka ku munsi w'imperuka ari mulabbiyan arimo kuvuga labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika lak labbayk innal hamda wa ni'mata lak wal mulku la sharika lak niyo magambo azazuka arimo kuvuga kubera ko yapfuye
ari mu gikorwa cyahije umuntu wapfa adasari niyo yaba yarafite umutungo akaba ari wa muntu udasari ntagaragare mu bikorwa by'idini gufunga abantu ntago bazi niba afunga niba atagera gute ba bantu wibaza uti si umuntu ni umuyisilamu cyangwa si umuyisilamu nta sari nta kintu kimwe mubonaho uriya muntu ntabwo ntabwo bamukorera hijya nta nubwo bamutangira sadaka kuko ibyo byose nta na kimwe byamumarira kuko uyu nguyu ababarwa nk'umuntu uri mu rutatu kuba adasari ubwabyo birahagije kuba yapfa adasari ko nta n'impamvu yo kwirirwa abantu bajya kumukorera ubutambagiro mutagatifu cyangwa kumutangira sadaka ibi bikorwa bifasha n'ubundi wa muntu ubusanzwe agaragara aboneka n'ubundi muri activite z'ubuyisilamu wa muntu wapfuye ari umuyisilamu agapfata ari yabona uburyo bwo kujya gukora hija cyangwa se yabonye ubushobozi ariko yaratarabona umwanya ni nayo mpamvu tubwirwa yuko hija nayo ni umwenda w'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala iyo umuntu apfuye mbere yuko abantu bagabana umutungo asize bagomba kuvanamo igeno rizamufasha cyangwa izakorera uwo muntu witabye Imana iki witabye Imana hija kuko nayo aba ari umwenda afitiye Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala angaha fadlu al mutabaatu bayna al hajj wal umra ibyiza byo gukora gukurikiranya hija na umra tubisanga muri imvugo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam dusanga mu gitabo cya Imam Ahmad na Tirmidhi aho من حديث يا ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تابع بين الحج والأمرة فإنهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد والذهب والفضة وليس للحج المبرور ثواب إلا الجنة من حديث يا ابن مسعود رضي الله عنه أرفقتي تابع بين الحج والأمرة نمكوريكيراني هجا نأمرة أوان واجبا يكورا هجا نما يجيه نغسر نابا شوزا بسويري واجبا كورا أمرة كبيرا كو إبنجيبي ينفيان الفقر بكوريندو وچن نيما نفو وزاوانا ونوافقا نغوان نغو باجماكا نغو كوزانا نغمتو نغو نغو باجراغوتي أركو الله سبحانه وتعالى يسيزر نجاوان نبازا كورا هجا نأمرة يو كورا أمرة ibi ngibi bizabarinda ubukene wa dhunub ndetse bikabarinda n'ibyaha bikabahanagurira n'ibyaha nk'uko umuriro uvana umugesi ku cyuma icyuma tuba tukibona ariko iyo cyanyujije mu ntuza mu muriro kigaruka cyabaye gishyashya cya wa mugesi wose wagize gute washizeho ni kimwe rero nk'umuntu ukora hija yanze agakurikizaho na umra kandi hija nziza hija yakiriwe nta kindi gihembe ifite uretse ijuru ryo witeka Allah subhanahu wa ta'ala ni byiza rero yuko abantu bakora ibi bikorwa ndetse bakabiha n'umwanya nta nubwo ari ibintu uroye bisaba ubushobozi buhambaye ahubwo bisaba gusa umuntu kubanza kugira gute kubanza kumva uburemere bw'iki gikorwa ubwacyo nyirizina ubushobozi bwo ntabwo ari ikibazo gikomeye cyane yego ntabwo ari umutungo mukeya ibyo ni ukuri ariko ntabwo ari umutungo nanone utashoboka ahubwo nuko abantu baba batabihaye iki batabihaye umwanya ngo babitekerezeho barabifatire ingamba hari abantu bagiye bajya imaka iyo bakubwiye amateka y'ukuntu bageze ku bushobozi bwo kujya imaka hari n'abagiye imaka kuko bafataga igiceri bakajugunya mu gasanduku hari umwe mu babyeyi wagiye imaka wo mu gice cy'iburasirazuba yatanze ubuhamya avuga ko yamaze imyaka icumi yarashyize agasanduku ahantu acuruza mu bucuruzi busanzwe imyambaro ya caguwa akayagenda agafata ibiceri akajugunya mu gasanduku akajugunya mu gasanduku akavuga ati hari igihe naburaga n'isukari mu rugo nkavuga ngo nimfungura kari agasanduku ubwo biraba birangiye umugambi wanjye uraburangiriye aho ngaho akajya abikamo igiceri ibyo ngibyo abikora
mu gihe kingana n'imyaka 10 imyaka 10 irangiye arafungura agasanduku ke asanga n'ubushobozi bwo kujya imaka butaragera gute butaruzura ariko kubera iniya nziza n'umugambi mwiza yaje kubona nabo mutera inkunga ku byari bigeze gute ku byari bisigaye ajya gukora hija hija rero harimo na tawfiq min Allah rimwe na rimwe yagiye duceka ko ari ubushobozi bwinshi cyangwa iki ariko hari abantu benshi bafite ubushobozi kandi barangiza ubuzima bwabo batagize gute batagiye imaka byabindi bavuga ngo ntabwo wari umuhamagaro we afite ubushobozi ariko buri munsi iyo atekereje kujya imaka hazamo ikindi kintu kindi kiba nk'imbogamizi kikamubuza kuba yagera gute yatekereza kujya imaka hari n'abakubwira ngo kujya imaka bo babifata nk'aho aricyo cyiciro cya nyuma cy'ubukire umuntu agomba kubanza mu cyiciro runaka akazamuka agatunga inzu agatunga imodoka yarangiza byose agakurikiraho gutekereza gahunda yo kujya hehe yo kujya imaka ibi ngibi ntabwo ariko bimeze hija ni ibada ni inkingi mu nkingi zigize iki zigize amategeko y'idini ya isilamu iyo ufite ubushobozi ukuze ugejeje mu gihe cy'ubugimbuke utegetswe kugera gute utegetswe kujya imaka uretse ko harimo n'abatangiye kubona yuko bishoboka ko n'abana b'imyaka 18 20 bajya imaka ariko ubwo ni ko ubushobozi bw'ababyeyi babo dusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko twese yazadushoboza kugera ku ngoro y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala iri Maka ku bijyanye n'umwana mutoya umwana mutoya iyo afashe umugambi wo kwinjira muri hija hija ye irakirwa ariko iyo hija ikaba ari umugereka kuri we iyo amaze gukura abagomba kuzakora hija y'itegeko yamaze gukora abaye umugabo cyangwa se umugore uyu nguyu abategetswe kuzakora hija ye y'itegeko ndetse umwana ushobora kumujyana ukamukoresha tawaf ukamukoresha sa'i ashobora no kumuterera ariko icyiza ni uko umwana akora ibishoboka mu bushobozi bwe no mu mbaraga ze ku bijyanye na hija cyangwa se umra ariko nyine idha balaga fi ma bad lazama an yahujju hijjatul islam iyo amaze gukura uriya mwana abategetswe gukora hija y'umuyisilamu nyine hija itegeko kuri isilamu kuko yakoze hija atari yarebwa n'iki atari yarebwa n'amategeko niyo mpamvu yakoze abagomba gukora hija y'uwisilamu umwana muto yakoze hija cyangwa se umuntu wari umugaragu yarangiza umwana agakura cyangwa umugaragu agahabwa ubwigenge fa ala kulli wahid minhuma hajjatun ukhra uyu nguyu yaba ari umuntu wari umugaragu bakamujyana aherekeje shebuja ari umugaragu cyangwa umwana mutoya iyo umugaragu abonye ubwigenge cyangwa se iyo umwana amaze gukura aba ngaba bagomba gukora hija yabo yasihu biremewe ko hija ku mwana mutoya hanyuma nanone umuntu wajyana umwana mutoya gukora hija abona ibihembo byo kuba yamujyanye gukora hija muri hadithi yakiriwe na ibn Abbas radiyallahu anhuma qal rafa'at al-mar'a subyan laha فقالت يا رسول الله أن هذا حج قال نعم ولك أجر يا حديثك يتقار يبزي يوم قدامه ويرتسي أمنا نوي متويا باري كمي مري مرجينو كوكو يوكورا هجا باشو كواري باجاني نو مرجينو أري كورا موزا مكو يانغا ميني نيو نو يمنا نوي ياكو انجرا مو يكور كوبزا هجا أرام وزا تسي يا رسول الله ويمكو نوي ياكو را هجا نيو من رمجي تنام أري كو أكابي ونري بهم nyina w'uwo mwana akagira gute akabibonera ibihembo we wafashe iya mbere kuzana umwana we ku bijyanye na hija ku birebana no kwinjira ku bahakanyi Maka cyangwa se umusigiti wa Maka ntabwo byemewe kwinjira umusigiti wa Maka ariko dukhul baqiyatu almasajid limaslahati shar' ariko kuba bakwinjira ahandi mu bindi bice bindi masjid al-haram kubera inyungu zindi cyangwa se mu bindi bice by'imisigiti kubera inyungu ntacyo bizaba bitwaye hadithi aya ni ya mbere duhere kuri aya tugaragariza yuko imana tubwiye iti ya ayyuhalladhina amanu innamal mushrikuna najs
فلا يقرب المسجد الحرام بعد عامهم هذا بري يكمرك كوي آية مكة يجعها بانه بوس مرور سانج وكذا كوره متعم بجر ياري من بيجر قمان إنهم إيمان محمد صلى الله عليه وسلم هجاء إتجيكوا بغامبري إنهم إيمان ناقو يجيكوا كورا هج مناكا وامبري ويتجيكوا يا هجاء إنهم إيمان يجيكوا يوهرش أبو بكر الصديق رضي الله عنه كجيران قو أفانيه جاء بيجير قمان نبزو سبزار بيري هيه دار بيري حرم إتشيني نانو لنوكو أمونه وواقضا فتو مغامبرو باكورا قمان باري بفتو مغامبرو نيوو نيني بامبرا كجيران قو باكوريشي bakora umutambagiro wabaga tawufite yazungurukaga yambaye ubusa muri izo ngizo nanone Abubakari arabica burundu avuga ko bitazongera ndetse yuko nta n'umuntu wemerewe kuzongera kugaruka kuzenguruka kuri Kaaba yambaye ubusa hanyuma intumwa y'Imana ijya gukora hijya mu mwaka wagize gute mu mwaka wakurikiyeho Imana rero iti ntibazongere kwinjira Masjidil Haram ba'da 'amihim hadha وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء الله إن الله عليم حكيم كوبيركو أبانه بازق مكة بابا جرى وشروز بكمه بابا قفت وشروز بابا جرى وانه بابا شير بابا كوزين جندو بابا جرى جبين روناكا بس يجا جهونجا هو بابا جباجي إيمانتي bwose ntimuzagira ubwoba ntimuzagira igihunga Allah subhanahu wa ta'ala azabaha mu butunzi ibyo ngibyo niyo mwabyihorera ntazagira umuntu uzongera kwinjiramo kandi uyu munsi turabona yuko Allah subhanahu wa ta'ala yabahaye ubutunzi igikorwa cya hija buriya nubwo kitari mu bikorwa byishyuzwa umuntu ngo agiye imaka ngo ugomba kwishyura gutya ari amafaranga bishyura yose muri hija hafi nka kimwe cyangwa bibiri bya gatatu byayo asigara mu gihugu cya Maka uvanyeho ingendo n'ingendo nazo zirandege z'Maka zabo nazo zigera gute zikora ingendo zabo hari n'igihe bigeze kuvuga yuko indege zazinjira zibizabo bakajya bagenda abantu bavanga bagera ku kibuga runaka icyo kibuga runaka indege zabo bakaba zo zibavanayo zibajyanayo no muri transport barayungukamo amahoteli yabo agera gute arinjiza amatransport yabo bafite amamodoka bakora amatransport abacuruza ibyo kurya baracuruza Allah subhanahu wa ta'ala rero yabahereye umugisha mu gikorwa cyake cyahija kabone niyo hatajya yabandi bantu bandi baba bafite ibyo bagiye gukora cyangwa se mu nzira zitandukanye bagaragu witeka Allah subhanahu wa ta'ala Makka ifite umwihariko ukomeye cyane umwihariko wa Maka icya mbere harimo mudaafatu ajru salatu fi harimo kwiyongera kw'ibihembo by'isala yakorewe Maka isala y'Imaka umuntu abitekereje neza akabishyira mu mubare atari bya bindi byo kuganira gusa ngo bitambuke wayitubona yuko umuntu wasariye Maka nta muntu wundi wazigera ugeza ku mubare w'iswara nk'izi niyo yasari imyaka yose y'ubuzima bwe bwose kubera ko urugero wenda ko dufata ku iswara ya dhuhuri uyu munsi tumaze gusarira iswara ya dhuhuri aha twayisariye umuntu wasariye iswara ya dhuhuri Imaka afite swala zingana n'ibihumbi ijana kuri adhuhuri twasariye aha ngaha kugira ngo umuntu usari mu buzima bwe asari adhuhuri ibihumbi ijana nuko yaba yasaye imyaka irenga 200 imyaka irenga 200 na kugira ngo uzageze kuri adhuhuri ibihumbi ijana nta muntu se iyo myaka se ninde wayibaho muri iki gihe cyacu icyo ni icyambe kuburyo ushobora gusara iswara imwe yonyine ukandikirwa iswara zingana n'ibihumbi ijana by'iswara zakorewe ku yindi misigiti yindi ngaho tekereza wakoze iswara eshanu ku munsi wasenze iminsi itanu wasenze icyumweru ufite umubare w'iswara zingana gute ariko nanone nubwo iswara ziyongera Imaka
وتعظيم إثم السيئات فيه نانوني إيشاها شا كوريوي إمكا ناتشو تشبالي شاها جيهامبا ناغوا تشجيرا يني شاها شا كوريوي هانغا مونوني واجي أكا جيماكا أكا واري هواجي أكو تانجي لأكو تيجيري لسا أكو كوري بزا أمين يكو ناوي إيشو شاها شا شرابا أري عظيم شرابا جيهامبا إيشيني نانوني يحرم على المشرك دخوله ناقوب زي ما يكون منترم إسلام وكين جل مكة هريا كمسجد ومكة نانون ناقوب زي ما هو قتانجزا ورغامبا رغتانجر إلى مكة شريت سبان وين ما كجرا قتة وين ما كير قانه ويحرم قطع شجر شرازيرا قتشا إجتي شا مكة كيمجش kera kabza bita abantu bagiye biterera uretse igiti bita al idhkhir ibingiye ni ibiti bavuga yuko ni nacyo giti cyonyine bavuga ko abayahudi cyangwa se abagizi ba nabi bazashaka kujya kwihisha inyuma yabyo bimwe mu mateka tubwirwa nuko abantu bazarwanya idini bazagerageza kurwanya idini bazagerageza gukora ibikorwa hari aho bazajya bagera niyo yaba yihishe inyuma yibuye ibuyere gahamagara abantu ikabwira ngo kanaka ari inyuma yanjye ngo uretse icyo giti cyo muri ubwo bwoko hanyuma Maka ntabwo wemerewe kuhatoragura ikintu ngo cyitwe icyawo ugomba angaha ikintu cyatoraguye Maka kigomba kugeraho gisikirizwa nyiracyo atakibona kikageraho kigomba kuzashyirwa Maka ntabwo byemerewe kuhicira inyamaswa y'agasozi niba ngo nta muhigo wemerewe kwicirwa hari mu gihe cy'intumwa y'Imana muhasarama n'abasangiranye n'ubayo n'inyamaswa zageze aho zirabimenya zisa nkaho iyo abantu babaga bamaze kurenga hariya zabatinyukaga ntizongere kugera gute ntizongere kubatinya abantu bagakomeza bagenda inyamaswa ntihagire uwabasha kuba yazihiga nanone niyo nzu ya mbere yubatswe kugira ngo igaragirwemo Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala kugera kuri iyi ngoro bavandimwe b'Isilamu n'anyamateka ubwayo yakagombye kuba intandaro no kuba impamvu nyamukuru y'umuntu gushaka kuvuga ati ngere hano mpure n'ibi byiza ubwo ngo ibyo nibyo byose mvuze ukanahabwa na hija muri rusange reka rero tugane ku musozo tuzakomeza tuganira ku bijyanye na mawaqit tumenye ngo mawaqit ni iki zireba n'abantu bagiye gukora igikorwa cya umra cyangwa cya hija ariko Imana iravuga muri Qur'an ivuga iti inna awwala bayti wudiya linnasi lalladhi bibakkatan mubarak wa hudan lil'alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu ibrahim wa man dakhalahu kana amina wa lillahi 'alan nas hajjul bayti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara anona yabo sobanure wa man kafara fa inna allaha ghaniyyun 'anil 'alamin Imana yategetse abantu gukora umutambagiro mutagatifu wa wundi uzigomeka ntajye kuwukora kandi afite ubushobozi amenye ko Allah subhanahu wa ta'ala ni ghaniyun 'anil 'alamin nyagasani niwe mukire ku biremwa bye ntabwo yarindira ngo kanaka nadakora iki cyangwa kanaka ntakora iki hari cyo cyahungabanya mu bwami bw'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala nta kintu na kimwe byakongera nta nicyo byagabanya mu bwami bw'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala niyo mpamvu gukora hija n'ibikorwa bijyanye na umra n'ibindi gusura Maka na Madina ni mu nyungu z'umwisilamu ku giti cye ntabwo bigira icyo byongera cyangwa ngo bigabanye mu bigega by'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين
nkuko urwanda rukwibyiza na ukwibyiza mu rugo rwawe gira TV iwawe wishyura make make uhereye ku 11,500 ku kwezi gusa ku bindi bisobanuro wahamagara 0795 91 41 na 0788 67 54 58 cyangwa ugasura urubuga wa eshatu akadomo ahupapay akadomo rwa ukabona dusura ku biro byacu biri muri Centenary House igorofa rya kabiri.